mwamutse nanone aramutse ntabwo ndi bubatindire ndababwira ibintu bikeya ndababwira kuri mituweli ni icyambere ndi bubabwireho mituweli murabizi ko idufasha kwivuza ariko ubu nk'akarere ka Gicumbi turacyari inyuma cyane ariko ni n'igihugu muri rusange turi munsi ya 30% abaturage batanze mituweli twebwe rero mu bitaro tubibonera he abaturage ntabwo tubabona kwivuza kwa muganga kandi muri rusange abaturage bararwaye iyo tutababonye rero mu kwezi kwa karindwi baza mu kwa 9 mu kwa 10 barenze ni abaturanyi bacu ni bene wacu ni bagenzi bacu ku buryo iyo baje barembye abenshi bahapfa murabyumva nawe nongera kubashishikariza rero abantu muturanye namwe ubwanyu umuntu uzi ko ataratanga mituweli abikore kandi abigire vuba hanyuma icya kabiri ndavuga murabizi ko dufite icyorezo cy'indwara ya ifite vari tuyita ngo ni indwara y'umuganga wo mu kibaya cya ifite vari so icyo ndayivugaho rero cyihuse ni indwara ifata cyane amatungo yuza inka ihene n'intama kugira ngo abaza amakuru murabizi ko ubu ngubu natwe mu karere kacu twahagaritse amabagiro kugira ngo murabizi icyo dusaba abaturage rero ni ukwirinda hari abantu bagenda bagaragara imiryango ikifatanya nk'imiryango 3 bakabaga ihene bakabaga intama cyangwa se bamwe mu baturage bakajya gutabura inka zahambwe kubera ko zishwe n'icyo cyorezo icyo kintu turabasabye mbwira abaturanyi mbwire n'abandi bantu bose bataje muri siporo ko iyo ndwara irica ni indwara umuntu wayirwaye agira ibimenyetso byo kugira umuriro ashobora kuva amaraso wenda ashobora kuruka ashobora guhitwa n'inka ni kimwe cyangwa ihene cyangwa intama ibyo bimenyetso ufite itungo ukabona byabigize hamagara inzego z'ubuyobozi bagufashe iyo ntama iyo hene cyangwa inka bayizore bafate ibipimo bayipime abaveterineri turabafite bayivure kandi n'ubu ubwo rero ndagira ngo icyo kintu nk'uko twaje muri siporo nk'uko twararibonye dufatanye turwanye iki cyorezo cy'indwara ya ifite vari hanyuma turebe ko twagihashya hanyuma tugasubira kongera kubaga tugasubira kongera kurya inyama hanyuma tugakomeza ubuzima busanzwe ndumva ntabatindiye navuga kuri ibyo bintu bibiri gusa hanyuma ngaho umwanya director wa good governance akagira nawe icyo murakoze inararibonye